Murakoze nyakuba Perezida wa Repubulika, nitwa Muhizi Anatole, nkaba ndi inkeragutabara, nkaba narasezerewe muri 1997. Ikibazo mfite ngifitanye na Beneri n'ikigo cy'ubutaka. Nyakuba Perezida wa Repubulika, naguze inzu mu mwaka w'2015, nyigurira imbere ya noteri w'umurenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Inzu naguze nari yari ifite ibyangombwa byose, ndetse bampa n'igipapuro cya RDB ko atari ingwate, ndetse n'ikigo cy'ubutaka noteri w'abanyemerewe kugura ko nta kibazo inzu yari ifite. Nyuma ibyangombwa bijya muri imitasiyo, abo twaguze kuko ngo yakoraga muri Beneri, ngo nuko ngo yiba Beneri. Noneho Beneri irangije ibuza ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuva 2015 mba munzu ntabwo mpumvise ngo Beneri ibuza ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze n'uwo muntu ari umukozi wabo yarabibye. We yari umukozi wa Beneri. Wa Beneri witwa Rutagengwa Jarewe. We arabiba. Ariko naraguze mfite n'impapuro za RDB ko inzu atari ingwate, ngurira muri leta nyine nk'uko babidusaba. Birumvikana. Yego. Hanyuma ngo Beneri ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa. Kuva 2015 nyakuba Perezida amaze gutanga amafaranga arutayo naguze inzu. Beneri ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute? Nyakuba Perezida wa Repubulika, n'ikibazo mwaragikemuye Musanze, mu gihe uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho. Nyakuba Perezida, kuva icyo gihe na n'ubu nkaba nabasabaga ko rimwe mwanyemura ikibazo, kuko n'ubundi abo kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe. Mumpa nyakuba Perezida, barushwa imbaraga na Beneri, baragenda ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga, ukagira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibye. Abayobozi bose ho mpuye nayo yumva ibibazo byanjye akumva ndarengana, akambwira tugenda ujye wiragiza Imana. Itonde, vuga buhoro. Abayobozi warebye ninde nande nande babwiye. Nyakuba Perezida wa Repubulika, abayobozi b'akarere ka Kamonyi bose barabizi. Urwego rw'umuvunyi rwasuye ko aho inzu iri ku Ruyenzi, rumbwira ko iminsi itatu ibinyanditseho ikibazo cyanjye n'abadepite bashyizeho komisiyo. Komisiyo irambwira ngo iminsi ngeye kiraba gikemutse, nta muntu n'umwe utakizi, ari uwo Dr. Rivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka, nawe bukeye arambwira ati ni ukwiyambaza Imana. Nyakuba Perezida wa Repubulika, mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye? Ibyo ntawe bihuriye. Ubwo uheruka kukigezaho ninde mu byavuba ahangaha ushobora kuba kizi usibye abo n'urwego rw'umuvunyi rurakizi? Nyakuba Perezida wa Repubulika, bo baraje babaza abayobozi b'akarere ka Kamonyi, abayobozi barababwira bati natwe byaratuyobeye, umuturage wacu yararenganye. Icyo gihe bari basuye akarere. Urwego rw'umuvunyi barangije barambwira bati iminsi itatu uzaba wabonye ibyangombwa by'inzu yawe. Hari umuntu w'urwego rw'umuvunyi uri hano? Waba uri hano? Minisitiri Gatabazi na abantu bashinzwe polisi, hari uri hano? Iki kibazo ubu tugiye mu weekend, ariko mu cyumweru gitaha kera ku wa mbere mu minsi itatu kizabe cyakemutse. Gatabazi, kizabe cyakemutse.